Nk'uko rero mubona twateraniye aha ngaha, mwitonde gatoya, umukozi w'Imana mukangiye kuza. We nani? Uwo araza ari kumwe n'amavuta ashaka. Ni ukuvuga ngo mube mwibukiranya ya mirongo twasomye ku cyumweru gishize. Aha turayibuka. Ngo Imana yaraduhaye sha umugisha ngo tugire ute? Ngo tugire ute sha? Ngo tugire ute? Dukizwe. Lekone, ilekone wifa. Lowe lowe lo Murongo mape. turawibuka, turawibuka. Kakate, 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 Kakatiki. Kakate. So, izi ni indimi z'Imana. Mwifate neza. Ndumva umukozi w'Imana ari hano hafi, amavuta arimo aramumurira. Reka tuze tumwakire, mutuze mube mutegura mu aya mashyi y'icyubahiro. Nose bamukarabe. Okay? Yeah. Mukomere, mukomere. Imana ntihabwa icyubahiro sha. Karibu. Icyicaro ni ibyanjye. Yes. Ariko ndabona uriya mupasiteri turagafata kuko ndabona turazanye. Ese yayizana gute? Atajya abona inkoko. Nk'uko ntabwo arazibona mwana. Mu kanya tugiye kwegeranya amaturo, twaza tuganira uburyo bagomba no gutanga ibya 10, gusa nanjye uze kunyibuka. Ibyo ni sawa, ibyo nibyo dukeneye. Sasa reka dutangize umuhango. Mbere na mbere reka tubanze dusengere abantu baraye bakoze ibyaha. Duhere ku baraye basambanye. Uriya mupasiteri avuze ngo iki mwana we? Aravuze ngo abantu badaheruka bombo genda yibahe, ahubwo genda mu bambere. Unzanire. Nanjye iki? Biranunguye. Nanjye rega ntabwo nyerutse ndayishaka. Yeah! Yeah!